Abana b'iwanyu babigize umushinga kwiba rwose. Muze sha, muze ni mukuru wanyu Gahima wacicutse, urabona ukuntu kirebana. Niko gihaye. Bimeze bite? Kwiba mwabigize umwuga neza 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 neza. Muri Kimari twiba. Aho muri muza muri Kimari. Dufashe twiba. Ase gihaye tugendana n'aka kabwa ko. Ko rero batangiye kugendana nabo. Umva se. Ceceka. Ceceka. Ashaka biri wibagiwe bya bindi ejo bundi. Ceceka ariko ceceka wakicucu. Ngo mwashaka kurwana nubwo muri kubona muzima wakanu. Ukuntu bimeze nyine. Imuka tukumuntu mutabanje mwumva igitekerezo azanye. Ubwo se mba mbabwira nanjye nari ngiye kumuta muri wa mwobo hano hepfo. Ariko mbwira ikintu mba nifitiye ukora ni nziza. Ziba ubu ngubu mwahinya. Ziba busongo harimo icyo ahubwo. Ako se ziba mubanze mwumva igitekerezo mwabicucumu. Umva se. Uyu mwana ngo ni nakini yinonjajwe. Ko ndabona munavuye kwiba ndabona amatoza ari amatoza. Oya nta. Ziba ariko kugabanya amagambo. Iraje irambwira. Ni yo gusa. Se kabiri watuje. Iraje irambwira ati arahanye ziboro yo kwiba. Kandi urabizi ko tumaze igihe nyine tutagira rero ubundi bari baduciye amaguru. Ninde wagize ute mu rugo rwe ni nyirabasare. Reka ngende nyine ubwo rw'Imana yemeye ubwo nirwo nandikiwe. Ko wambabariye koko. Ndavuze ngo mvira aha ngaha. Wambabariye ibya nyuma basi nimba ari urubyaro. Uracyari mvira aha ngaha vuba. Baranyishe wewe. Ese mwebwe mwivuze nigeze ngenda hamagara kuri aya manywa se umva mumvire mu rugo uragenda n'akana mumvire mu rugo mumvire mu rugo rwose hoya mumvire mu rugo ntabwo mushaka simushaka ntabwo mwese ugende. Urambonera nazangegera z'abakobwa zo kwa Karikuru. Ubundi uzongera ugaruka aha ngaha uzagaruka umbajije keretse n'uzuzanye umwana umuzana byo nzabyemera ariko nabwo nsanze atari uwanjye sha uzambona. Asoni sha. Manda mufite ubwoba kandi mwana amenyereye kwiba mwagiye mugera mutubuze. Ubwo buhari koko. Amatwaje ariko ngiye kwa muri ubu rugo byandambiye. Byakurambiye? Byandambiye njyewe. Byakurambiye gute se? Byandambiye njyewe ubu ngubu ngiye kwigendera. Ntabwo muzongera kumbona vuba. Ese reba papa wanyu araza akabamenesha mwabana. Muragira ngo nkore iki? Uko nari kuvuga ngo ngiye kugenda kuri wa muhanda w'umukara. Ku muhanda w'umukara. Namaramaje. Ubu ngubu mva nzagenda niyo nagenda hehe nahazi nkagenda ndara muri rigori hehe hose. Icyo mfa nuko nzagenda ngiye nkahunga urugo rwanyu amahane yanyu ngenda yarambiwe. Uyu mwuzukuru wawe, uyu mwuzukuru wanjye ubwo ugiye kumusiga umute mu rugo. Nzamusigiye mama wanjye wonjaye. Uzamusigarana umugore. Oya rwose. Ntabwo ngiye nasigarana umwuzukuru wanjye, ubwo rero uzamufate mujyane igihe iyo ngiyo muzaba mugiye. Oya mama ngiye kugenda njyewe. Ntabwo nakomeza kuba muri aya mahane yanyu. Buri munsi papa yirirwa aza akadutuka ngo turi abakobwa. Njyewe rero reka ngende mbahunge. Ubu se nzagira imiserero y'umugabo, ngira imiserero y'abakobwa. Wakihanganye basi. Mama nagenda, nanjye ndagenda, sindi bugumaha. None se ubu ninde uzajya umfasha akazi n'umugabo ko ananiye papa Azagushakira umukozi kuko twiga ntabwo dushaka. Umukozi noneho ahubwo yaba agiye kunkubitira kwa rimwe. Niko mukobwa wawe Njye ngiye kugenda, ntabwo naguma hano. Basi fata umwanzuro. Ni ukuri kujya i Kigali nta mahoro aberayo, nta n'ibyiza abakobwa bazi. Wagira ngo uzanzanire undi mwana wa kabiri. Umwana wa kabiri? Ibya mbere birashize uribagiwe, none uragira ngo uzagende ujye iyo ngiyo bongere bagutere indi nda. Turi inzoka mwana. Akiye mbwa. Vuyo hano wakiri. Cyabona ukuntu gitumye mvunika. Nzoka mubonye hano. Turakwica we, turakwica. Kandi reka nkubwire kabiri. Ubutse mani ngiye kihubutse ngiye ndeba. Ko hagati y'amaguru tumye. Akiye mbwa. Muze tugende. Umva, kandi reka nkubwire wacutuka. Ndetse mugiye kunyica mwana. Batangiye kutubeshya. Mugiye kunyica. Turajya aho tujyanye cyangwa uragomeza utubeshye gutya? Oya kwikanga. Twamuhaye icyizere n'ubundi reka dukomeze tubeshye. Kwikanga ntabwo muzi ko bibaho mwana. Oya tugende. Uyu munsi dukomeze tumwizere. Murabona iriya nzu hariya hejuru iri namenye kujya mu bintu nk'ibi ngibi, mu bintu nk'ibi ngibi byo kujya kwiba. Harimo amazi nakuriye. Ariya ngo wowe ngo bimeze bite? Uri kujyana he? Uri kujyana he? Uriya mugabo nabonye bari mu kayira na mama, kandi ibintu bavugaga narabyumvise. Ni ibiki se kandi? Yari ari kumubwira ngo namuhe umwana we. Umwana? Ngo umwana we. Umwana we se umwana yaba ari uriya mugabo yabwiraga mama ngo namuhe umwana we, ngo namumuhe vuba vuba. Ko noneho ndumiwe koko. Wamenya ari ibiki? Umwana ubwo akaba ari uwuhe? Ndabizi. Ni wowe se? Ntabyo nzi, numvishe ngo Mukansanga se? Namuha umwana amumereye nabi mu nzira. Njye narabyumvise. Umva mwana ngiye mbabwira urumva mbese namenyereye kwiba. Kandi njye nababwiye ngo dore inzu ngiyi mwambare bundi. Cyo tujye nutubwira. Mbese mwagiye imbere bundi mwagiye imbere bundi mwagiye imbere. Nababwiye ngo ntiwizere kino kintu. None gitangiye kuvuga ngo ntabwo mucyamenye. Dore ingona we. Najenje. Ugomba urabona umwana wanjye ntabwo umwumva. Sawa rero. None ubwo ngubwo mu gitondo nimugoroba, mu gitondo nimugoroba. Ariko se wakwihanganya ukambabarira kuko ukareka kuneza abana. Reba noneho nsanze mu rugo. Uragira ngo kuko abana nabo babimenye. Uramuma ni umuntu. Ni ukuri mbabara basi ngupfukame. Ntabyo byihorere. Njyewe umwana wanjye kizima nuko muzi nzaza mufate ngende. Nta kibazo. Ntaho nabihera. Nta kibazo rwose. Umugore wanjye namwirukanye icyo ni icyane. Kugira ngo ndezane umwana wanjye, sibyo? Yanyicaye. Nshaka umwana wanjye niba utamumara. Babarira ni ukuri, sibyo? Nibyo njye simbishaka. Yambwa igihe wakicura. Kurikira iriya mbwa. Kurikira se wakicura. Mukurikira umuzanye. Nakubwiye ngo kara kantu nakabwa. Ako gasa utambiye cyo. Kuko namwizereye iki ko. Iriya nimbwa ndayizereye. Ko nanjye ndi igicucu koko wamunga yayi. Njyewe mareka ndeba imbwa nkazimenya. Nakundi nyine ubuze uko agira ngo agwa neza ngo nkagakware nyine nakundi nyine ubwo twabigenza. Ariko umva byose nk'ingati imennye wa. Arye uretse sha buretse. Rero ntabwo twatahira urabona ubugomba Tegende n'ubundi ndabona butaneza. Waretse basi nkazabikugira neza ubutaha. Hano ni mu rugo. Izo mbwa numva mu rugo zanjye zirimo ziravuga n'izahe.